ibiryo biragenda biramungwa yo hejuru, impungu zuzuyeho banze kubitanga. N'umuyobozi w'akagari mushyashya waje yavuze ko atatanga ibiryo atazi uko byaje. Bigaragara ko ahantu harimo ikibazo gikomeye gituma bidatangwa. Aramuraba mu nda nta kigendamo. Amarira n'agahinda ni byose ku baturage b'imuwe ahazwi nka Banyaho mu karere ka Gasabo bakajya gutuzwa mu karere ka Kicukiro mu mudugudu w'icyitegererezo wa Byimana, aho bavuga ko aka gahinda n'aya marira barimo kubiterwa n'uko leta yabagobotse ikabaha ibyakabaye bibatunga ngo ariko kuba bakwimurirwa muri uyu mudugudu ntihabe haragize n'uhabwa inusu y'umuceri mu gihe depo irimo umuceri, akawunga ndetse n'ibishyimbo byamaze kwangirika, dore ko twarungurutse mu idepo bino biribwa bipakiyemo tugasanga huzuyemo imungu. Ibyo abaturage bagarukaho bavuga ko iki gihombo bagitejwe n'ubuyobozi, none ngo kuri ubu inzara ikaba ibamereye nabi. Ikibazo cya stock irimo ibiryo hariya imbere y'umukuru w'umudugudu banze gutanga, ibiryo biragenda biramungwa yo hejuru, impungu zuzuyeho banze kubitanga. N'umuyobozi w'akagari mushyashya waje yavuze ko atatanga ibiryo atazi uko byaje. Bigaragara ko ahantu harimo ikibazo gikomeye gituma bidatangwa. Ni ibiryo kize kawunga, imiceri, harimo n'amavuta n'amasabune n'ibikoresho by'isuku. Ni leta yabitanze kuko ni za kawunga ziba ziriho idarapo ry'u Rwanda ubu bibona. Ni ibya leta batanze, ibindi bigeze no kuza bahaza imodoka irapakira irajyana. Babajije baravuga ati ntago byari ibyanyu, ntago ari byo mwagenewe, ariko byose byari birimo muri stock. N'ubu bimwe byamungiwemo hejuru mwabireba. Murashonje se hano, imibereho irakaze hano, ntago babura kudasonza. Urumva nk'abantu bavuye Nyarutarama bafite uko bahiga babona akazi, harimo abageze hano biranga neza burundu, bamwe baba baryamye aho ngaho, abandi si uko. Ibiryo ntago wabitanga ngo abantu babyange, ariko si twibaza ikintu cyatumye bidatangwa. Waretse sha, ejo bundi barabisohoye, niyo bari bari kugira ngo batunokeshe batwereke uko bihari, ariko ni nka maonesho ni ibyabo bashyizeho kugira ngo uza bajye bamwereka ati dore abantu bacu barahaze. Buriya nicyo baba bashatse kubikorera, ni nka maonesho. Barabisohoye ejo bundi, isukari, umuceri, akawunga, ibishyimbo byose bapanga hariya hanze. Hano ku kagari dore nako ku mudugudu, ibiro by'umudugudu ngibiri hari ku ruhande. Bamaze kubishyira hanze, twese turitayarisha ati tugiye kubiryaho tu. Tugiye kubona tubona barongera baba volunteers barongera babisubiza mu nzu. Ngo ariko imungu irimo ivuza ubuhuha. Oya, iranasohoka ariyo ugiye ukamurika aho wayibona. Kandi abantu benshi bashonje barabibimye, ntibaza icyo bazabimaza, cyaranyobeye cyane rwose, birahari pe. Ugiye nawe uze kuhegera umurika witereye itoroshe, utagira ngo ndakubeshye. Muzehe? Bimeze bite? Bimeze neza. Ariko ntabwo ari meze, ntabwo nkomeye cyane. Harabura iki? Haramuraba mu nda nta kigendamo. Ni amakuru adahakanwa n'ubuyobozi bw'akagari ka Karama aho uyu mudugudu uherereye, kuko bigira imfura Pascal Sedo w'aka kagari nawe ashimangira ko koko imungu yangije ibi byakagombye kuba byarahawe abaturage, ngo nubwo harimo gukorwa urutonde rw'abo bigomba gushyikirizwa. Stock irahari y'abantu baturutse Nyarutarama, ariko iyo stock yagiyeho mu buryo bwo ko twayishyizeho babakira. Iyo umuturage yazaga mabona uburyo bajemo nta byo kurya bagafite. Umuturage wese wazaga rero yahabwaga ibiryo byo kurya bimufasha by'igihe gito, ntabwo ari ukuvuga ngo ni iby'igihe kirekire buri muturage wese. Kandi ikindi cya kabiri cyongeyeho, abaturage ntabwo baziraye rimwe. Hari uwazaga uyu munsi, undi akaza nyuma y'icyumweru, undi akaza nyuma y'ukwezi. Niyo mpamvu rero hagiyeho stock kugira ngo tujye dufasha abo bantu baza mu byiciro bitandukanye. So n'ubu ngubu rero baracyaza. Iyo stock rero yagiyeho mu buryo bwo kubafasha, gusa kubera ko twabonaga hasa nk'aho bagabanutse mu kuza, twari twafashe umwanya wo kubarura abantu baje mbere bafite imbaraga nkeya. Twarukoze urutonde rw'abantu bagera muri 45. Ibiryo byari birimo muri stock bitewe n'ukuntu byari bimaze igihe, ariko nubwo atari kinini cyane, twafashe umwanzuro w'uko tugiye kubibahereza, tukabihereza ariko abo bantu bafite imbaraga nkeya kubera ko ari bikeya. Niyo ubu twari twarakoze urutonde rwabo, turimo turaripakinga tubishyira tugira ngo buri muryango tuwugenere ibyo banganye, muri make bataza kurenza. Ko byagaragara ko byari byamaze kwangirika birimo n'imungu nyinshi.
wenda ibyo naba bivuga batarinjiramo gusa nyine murabizi ibishyimbo namwe iyo bitahungiwe ntago habura kuza bimungu niyo bya bimaze icyumweru kimwe ibishyimbo biramungu sibyo ariko ntago ari kuvuga ngo byaramunzwe byose ni bikeya ibishyimbo byinshi biracyari bizima nubwo atari byinshi cyane ariko biracyarimo bizima stock bizatangwa n'ibiryo bihe ni ibishyimbo n'umuceri n'amavuta hakwibazwa impamvu bano baturage batigeze bahabwa ibyo kurya bari bagenewe mu gihe kuri ubu byamaze kwangirika bikakuyobera mu gihe hari amakuru avuga ko mu masaha y'ijoro hari bamwe mu bayobozi baryitwikira bakaza kwifatira ibi bigenewe abaturage bakabitwara ngo dore ko hari harimo n'amavuta ngo ariko amwe muri yakaba yaramaze kuburirwa irengero ibi biribwa byangirikiye muri depo nk'uko bitangazwa n'abaturage ndetse n'ubuyobozi bukaba bubishimangira ubwo biraba bihawe abaturage cyangwa se bagasanga byarononekaye ku buryo byakagombye kumenwa ibi nabyo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mudugudu w'icyitegererezo wa Byimana wo mu karere ka Kicukiro Ndindahiro Valensi Pap Na abaturage batuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinyi bavuga yuko kugeza ku rungu batari babona kamaro k'inzego z'ibanze zibayobora muri aka gace nk'uko aba babidutangarije. Umwanda se bato uyu mwanda wagaragara biterwa n'abapangayi bahari hano hirya bahari bo hiryanga nibo bamenamo umwanda ariko cyane cyane hano impamvu binabo nta n'abayobozi cyose niba bitera reba nk'ahantu haruguru niba abonye uko akayira kangana buriya hari hagari hari hahagije na muto zarahanyuraga ariko uriya bahaguze buriya yubaka anyuze ku banyamidugudu n'abanyesibo ureba cyose iyo ahangaha iyo abayobozi baje ku mirenge ntibaha banyuza ahubwo banyuze piriya ntibabanyuze ahangaha ngo bahareba ukuntu hameze ngo barebe ukuntu iriya nzira bayishe kandi yari ngari ubona biterwa n'ikintu muri rusange ko biterwa n'abayobozi abayobozi niba se yariye gutya urabona ko yari icyo yavuga sinzi uko nabivuga kuko nyine nagwa mishya umuntu atekereza bakomeza bagaragaza ko umuti w'iki kibazo ari uko hashyirwaho abayobozi bajijutse amaherezo se ukome abangaba abayobozi bashyiraho abayobozi bajijutse apana gufata ubuntu bubonetse se ngo yobora iki ese abayobozi simwe mu bitore ntabwo njya mbatora njye ntora perezida wenyine ko ntacyo bashoboye gukora oya kuko nk'ayo kugeza ubu ngubu ari abanyamidugudu simuze umunyamidugudu simuze uretse umunyesibo n'abandi njya babona hehe baba bibereye ahandi bibereye muri shuguri zabo ni mu gihe kuri iki kibazo ndetse n'izi mbogamizi aba baturage bagaragaza ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi ariwe Ingabire Olive maze adusubiza mu magambo yagira ati burya abaturage barabivuga bashingiye ku ki ese biraterwa n'iyo myanda iri aho ngaho ese abayihamena ni bande n'abantu tugakurikirana tukareba ariko ubutumwa ku baturage njye nabaha no kugirira icyizere abayobozi babo kuko nibo babitoreye ariko ahagaragaye ikibazo naho bakakitumenyesha kugira ngo ibintu bikurikirane ikibazo cy'abayobozi bakomeje kugenda biguru intege mu gukemurira abaturage ibibazo byabo kikaba kimaze kuba umuco muri uyu murenge wa Gisozi ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo umuturage ashobore kuba yajya akemurirwa ibibazo bye ndetse anashyirwe ku isonga nk'uko leta ibivuga bikakuyobera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi ikibazo cy'ubujura ndetse n'abagura ibijura no muri uyu murenge wa Ndubango ni bimwe mu bikomeje kugenda biteza umutekano muke
uva ahazwi nk'igasanze uzamuka werekeza ku kimoteri cy'Indubanga. Imwe mu modoka yahazamutse kuri iki gicamunsi yari itwaye ingunguru zari zipakiyemo inzoga. Bamwe mu basore baje kwibamo ingunguru zigera kuri eshatu, bityo ngo bazishyikiriza uwari usanzwe ubagurira ibyo babibye bo bita amaboro, bityo inzego z'umutekano ziza kuhagoboka. Umwe mu bagize uruhare mu kwibiza ingunguru aganira na BTN TV yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano yabigarutseho muri ubu buryo. Nabonye abatipe bari bari kuyisunika nge nibwo mbwiye fanda ataho bayisunikiye ndahazi amabarange bababonye bayisunika nge narimvuye ku modoka nsanga barimo bari hasi bari kuyisunika bamakazi ko kuyisunikaho bamemba gahumbi. Ntago bose bakora mu kimoteri, hari abakora mu kimoteri, hari n'abakora mu mihanda. Baratandukanye. Uyu mubyeyi witwa Mukarusanga Anyense avuga ko kuba yarafashe umwanzuro wo kuzajya agura ibingibi biba byibwe cyangwa se yabaturaguye muri iki kimoteri cy'Induba, nawe abizi neza ko biba bitemewe, ngo ariko nta kundi kuntu yabigenza ngo abikora mu rwego rwo gushaka ibyo agaburira abana ngo ndetse nawe ubwe muri rusange. Ari ndi muri ubwo mvuye guhaha, nta kindi ndanumvaga kiri inyuma y'ibyo ngibyo, numvaga nta kibazo mfite. Ngiye kubona mbona imodoka iparitse mu muhanda wanjye hepfo. Iyihe modoka? Iyi ngiyi y'irondo. Mbona harimo umupolisi, mbona harimo n'abandi, harimo n'abayobozi. Noneho njyewe nkagira ngo ni ukubera babonye imbobo iwanjye ku irembo. Erega ni zari zihari, ndababwiye nti ngaho reka baze babavunire umuheto n'izo tineri zanyu, babashije kwiruka. Nanjye ndebye gutyo nkinga ku nzu, ndavuga nti reka nigire ku irembo. Bantakayeho nk'imvura, bati kingura kingura. Mbona n'abandi baturutse ku ishyamba ntari mbizi, bati kingura. None se muragira ngo bigende bite? Bati ingunguru zirahangaha ziriye, ntidure ngiriya. Ndayibereka iyo naguze. Bati wayiguze ute? Ndabwira rero iyi ngunguru nayiguze mu mvura abana bayinzaniye. Bayinzaniye bwa mbere tunaniranwa mu giciro, bayisubizayo bwa kabiri barayigarura. Ndababwira nti se ko mba mbahaye amafaranga mukayanga mukajya kubizengurukana ngo ngaho nyine yatwime, ngo niba bumva twabizengurukanye ntimutabizengurukana, subwo ntimwarase. Ariko ndayaba yabaha kubera ko nkeneye kuyireka. Nabahaye ibihumbi bitanu nitereka mu rugo nyine hanze, numva ko nzazana umuntu akayisaturira nkajya nyerekamo amazi, nta bindi narinzi. Ubwo rero baravuga ati kingura turebe n'izindi ziri mu nda. Ndababwira ko ya nta zindi zihari, ni iyi ngiyi yonyine naguze. Ubundi bintu tugura ku bwinshi ntabwo biba bijyanye n'izi ngunguru n'ibiki. Tugura utuntu dukoresha, imifuka, ibijerekani, utudobo, ibintu nk'ibyo nibyo tugura. Ntabwo byemewe ariko turabikora. Turabikora kubera imibereho y'ubuzima. Ku ruhande rwa Dukuzumuremyi Froduwari, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire mu murenge wa Nduba, nawe ahamya iby'aya makuru ndetse akanavuga ko n'aba bibye izi ngunguru nabo babashije gutabwa muri yombi. Hari yo kumena ibikoresho by'abagisitadi, haza kugaragara ko imodoka imwe twabita ngo ni abamarine baza kuyurira bakuramo ingunguru eshatu, gusa twaje kugerageza kumenya abo ari bo dusanga nyine na za nsoresore z'abamarine. Imwe tuza kuyibona ariko n'izindi turacyashakisha, kuko bamwe muri bo hari abafashwe bari kutwereka inzira z'uburyo byaboneka. Ibi bisambo kandi ngo bidatinya amanywa cyangwa se ijoro, uko isaha ku isaha imodoka yose izamutse aha ngaha ngo kugira ngo izageze imizigo aho iba igiye ngo biba bigoye, ariho bahera basaba inzego z'umutekano kuzajya bacunga umutekano muri uyu muhanda kugira ngo ubu bujura buhagaragara ube bwacika. Nyamara ku ruhande rw'ibisambo bakavuga ko baravuye mu miryango yabo ngo nta byo kurya bafite, ariyo mpamvu bishora muri izi ngeso mbi. Tuba duturuka mu miryango itifashije, inzara zitukaba mu rugo, wenda ari nk'abana benshi bavuga ati ntago mu rugo babo n'ibiduhagije, nkaza kwihigira kubera nta mugo batabona ibiduhagije. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.